nararozwe, nagiriwe nabi kuva kera, njye sinarwaraga, nta n'uburwayi nagiraga mu mubiri wanjye, haba no mu kaboko, haba no mu kaguru, haba no ku gasatsi. Ariko kubera banteye inshinge z'uburozi, bityo rero nizo zari zaranyangije, zangizeho ingaruka rero zikomeye cyane. Mu minsi ishize mwumvaga ko byari byanteye kirize yazo. Banteye icyo gishinge bakimvogereje, umwotsi utumuka mu mazuru, uhito n'ubushuhe bwinshi utumuka mu maso, utumuka mu matwi, utumuka mu kanwa, numva mu muhogo hose hatse umuriro, harimo kuzamuka icyokotsi, numva mu gituza hatangiye kwituna, hano mu rutirigongo inyuma ntangira kumva hatangiye harimo ikintu kidihadihamo, urumva ntangira kumva mu rukenyerero maze gucika intege, sinashobora no guhagarara, naratagangaraga ntitira, amaboko yose aragangama, yose yihinira inyuma nk'akandoyi, mu gatuza hakandya kubera guhetama, amaboko afungiye inyuma, iyo miti imfungira inyuma kubera ari uburozi bwari bukaze cyane bw'ubugome ndengakamere kuri iyi si ya rurema. Ntaho nigeze mbubona, nabwibonyemo babunteye, kandi namwe mwarabyiboneye mu kimenyetso simusiga. Mvuyeyo nkavugana n'itangazamakuru, mwabonye tayi française yanjye nagiraga kera. Mvuyeyo mvayo narabyimbye umutwe, amaboko byose, amaboko yarahinamiranye inyuma ntitira, amaboko yose ajega anyeganyega, umunwa ntashobora kuvuga, ururimi rwarabyimbye, no mu kanwa hose harabyimbye, amacandwe, inkonda zitakara, ibyo byose ntari narabyigeze mu buzima. Ndabyimbagana umubiri wose nk'ikirindazi. Naho n'ubu ndaribwa mu inzara zo ku ntoki, inzara zo ku mano, amenyo aranguguna yo hasi nayo hejuru, igikanu kirakanuka, imisaya ikambabaza, izosi rikambabaza, n'aha mu bitugu hakambabaza, birumvikana n'urutirigongo nkagugunwa, no mu mavi nkagugunwa, mu bworo bw'ikirenge y'ibirenge nkagugunwa, mu biganza nkagugunwa, mu nkokora nkagugunwa, no mu bitugu nkagugunwa, no mu rukenyerero nkagugunwa, umubiri wose ukanguguna. Sinshobora kuryama nubitse inda ndagugunwa, naryama ngaramye ndaribwa, naryamira urubavu nkahora ndibwa, nkahindukira ku rundi. Mbese muri make bangaraguza agati, barandoze, barampumanyije. Uyu mwumva ni Barafinda Sekikubo Fred asobanura iby'uburwayi bwe, aho magingo afite indwara itazwi izina nk'uko mwayumvise. Wowe dukurikiye mu buhanga bwawe nubasha kwimenya, turabona duha izina ryawe muri comments. Ibyo asobanura n'uburyo abisobanuramo biraremereye. Ese kuba Barafinda avuga bimwe mu bitamenyerewe n'amatwi ya benshi, yaba ari imwe mu mpamvu asabirwa kudahabwa ijambo ngo avugane na rubanda? Tariki 28 Nyakanga umwaka wa 2020, tariki 28 Nyakanga umwaka wa 2021 ari wo munsi wa none, umunsi kundi umwaka urashize. Ribi haye Gasopa abanyamakuru ngo batazongera kuvugana na Barafinda Sekikubo Fred, kubwo kuba ngo afite uburwayi butuma kumuvugisha bisa no kumushinyagurira. Itangazamakuru icukumbuye ni mwemera gato, ryemera ribonye, ryemera rifite ibimenyetso, ryemera ryigereyeyo. Ese koko Barafinda amaze uyu mwaka wose atarasubiza ubwanjye ku gihe? Ese koko kumuvugisha birimo gushinyagura? Ese koko muri politike nta kizima afite yavuga cyakunganira imiyoborere myiza? Mu gihe tutabasha kwibonera igisubizo kuri iki kibazo, twavugishije umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha Jean Ruhunga, tumubaza kuri restrictions cyangwa se imbibi yashyize ku banyamakuru ndetse no kuri Barafinda ku bijyanye n'ubuzima bwe bwo mu mutwe ngo abatavugishwa umwaka ukabushize. Niba hari ikurikirana ryabayeho follow up, ku buryo hari ibizamini bya vuba yaba yarakoreye nibura bigaragaza ko yorohewe cyangwa se niba yararushijeho kuremba. Mu gisubizo cye cyanditse, Jean Ruhunga ati ibyo ariko ni abaganga babyemeza kuko nibo bakurikirana ibigendanye n'uburwayi bwe. Asezerwa mu bitaro batubwiye ko ari uburwayi azabana nabwo, ariyo mpamvu bamuretse ngo azajya yivuriza mu rugo. Kugeza ubu ntacyo baratubwira kirahinduka.
ushaka amakuru arambuye buriya wayakura ku muganga umukurikirana. Nk'uko mubizi mwe muteze amatwi, ntabwo umuganga abasha gutanga amakuru y'umurwayi we ngo ayahubonetse wese. Ibanga ry'akazi rimutegeka kuyaha gusa umurwayi cyangwa se umurwaza. Ku ruhande rwa Barafinda, umurwaza yari RIB, ariko kugeza uyu munsi Barafinda avuga ko mu rugo iwe ari umugore we, ari no mu muryango we nta n'umwe ufite n'urupapuro na rumwe rugaragaza indwara yavuwe, imiti yavurishijwe n'icyo yararwaye. Tutarinjira mu kiganiro nyirizina, tubanze twibukiranye uko Gasopo yahawe itangazamakuru ngo rigiye gukomeza kuvugisha Barafinda. Ese we abivugaho iki? Kuri Barafinda ngira ngo muranamfashije kuko numva rwose nshaka kwivugana n'abanyamakuru. Barafinda twashobora no kumufata nk'umunyacyaha kuko hari ibintu yavugaga ubona ko biganisha ku byaha, ariko tumufashe tutangiye kumubaza ubona ko afite ibibazo mu mutwe, ko habura ko atari ibyo avuga, ubona ko hari ikibazo kirimo. Twifashisha ibitaro bishinzwe gusuzuma indwara zo mu mutwe. Agezeyo baramwakira, baramusuzuma, batubwira ko koko afite ikibazo kigendanye n'indwara yo mu mutwe. Amara igihe abaganga baza kutubwira ko ari indwara iri chronique, ko ari ukumugabanyiriza gusa ubukana, ariko ari ibintu amaranye igihe kandi bishobora kuzakomeza. Babanje kumbaza ibibazo 28 muri RIB, ndabisubiza neza ntategwa, ndabasobanurira, ndangije babyandika ku mpapuro 8, barangije babimpa mu mashini babyandikiragamo, ndabisoma, maze kubisoma neza nta makosa barayakosora, noneho bahita babiprintinga barabimpa ku mpapuro 8, ngenda sinya ku buri rupapuro hariho signature yanjye. Bityo rero uzashaka ubuhamya bukomeye kugira ngo arebe ko ibyo nanditse harimo uburwayi, harimo n'ibimenyetso by'uburwayi, RIB bizabitere mu binyamakuru, ibihe abanyamakuru mu bicape, mubishire mu itangazamakuru, none abanyarwanda, abanya East Africa, abanyafrika n'abaturiye isi babisome, barebe ko ntasubize neza, hari aho natezwe, hari aho ahagaragayemo ikimenyetso ko ndwaye, kugira ngo babone kujya kuntera inshinge. Ikintu cyantangaje ni uko abanyamakuru ibyo barabizi kuko ari abatubajije, hari n'ababajije abaganga barababwiye, ariko umunyamakuru akumva yishimiye kujya kubaza umuntu azi ko afite ubumuga, agatangaza inkuru uwo muntu yamubwiye, nawe abibona neza, ahubwo ikimushimishije kikaba icyo gice kirimo kigaragaza nyine ko afite ubwo bumuga. Nkaba mbasaba ko mugira umuntu namwe mugashyira mu gaciro. Umuntu niba mubona afite ibibazo, ntabwo ibyo bibazo ari byo mukwiriye gucuruza, kuko mushobora no kugera ku rwego namwe mushobora gukurikiranwa n'amategeko. Wajya ni nko kujya niba nabyita gushinyagura, niba nabyita umuntu, niba muganga yavuze ko arwaye, kuki ushaka kujya kumukoresha muri ubwo burwayi bwe ubucuruzi? Ndabizi ko muri aha ngaha nta n'umwe wari wajyayo, sinyega ko hari n'ufite gahunda yo kujyayo, ariko mugire n'inama na bagenzi banyu cyangwa bloggers cyangwa mu byamagane. Ntabwo ari byo, buriya ntabwo ari umuntu kureba umuntu arwaye ukamufatirana muri ubwo burwayi, ugashaka ko avuga ibintu bituma abantu basoma inkuru yawe. kugira ngo nicyo nabivugaho, ahandi kugira ngo ibindi byose byarasubijwe, ndagira ngo mbashimire cyane. Ni nayo mpamvu ikomeye cyane batagomba no kurimuhohotera no guhohotera abanyamakuru, bababuza uburenganzira bwabo bwo gutunga mikoro. Umuturage uwo ari we wese nta vangura iryo ari ryose, ubwo aho baba barazanyemo ivangura ryo guheza abantu.
urumva noneho bishaka kuvuga kuko njye ndi umunyapolitike w'amahoro kandi ndi mutaraga bishobore bigaragaza ni igihanga tubafatana ko ni abarwayi b'uburyo bw'indwara zitandukanye babavangura muri leta babita ngo bararwaye. Urumva icyo ni igihanga isi yose izabyumve nimba bashobora kubuza umunyapolitike Barafinda Sekikubo Fred ufite impamvu nziza nyinshi 200 zirenze kure iza FPR bari bafite impamvu 9. Bityo rero bagashaka kunigana umuntu ijambo. Ibyo ni ukunigana umunyapolitike ijambo, ni ukumutinya, bamutinyaho ibitekerezo bye byiza kandi byinshi byuzuye kandi byuzuza ubuziranenge ku baruda n'abarudakazi n'inshuti z'abaruda n'abFPR. Bamwe benshi bivira muri FPR bakiyizira muri ruda, ni nabo baduha amakuru y'ibintu bitari byiza FPR ikora batishimiye, nko kubasoresha ubutaka, kubasoresha amazu, kubagira abapangayi mu gihugu, ubutaka n'imitungo yose bakayibaka, abo FPR bakayitwara, bakaba aribo bigira barandi road ba nyiri butaka, abaturage bose bakabagira abapangayi. Tunongeye tubasuhuza mwese abakurikiye Pax TV Reme News. Aka kanya mutureba ubu turi mu rugo rwa Barafinda Sekikubo Fred mumenyereye kandi muzi. Barafinda Sekikubo Fred wamenyekanye bwa mbere ubwo yamaze kuyobora igihugu cy'u Rwanda, ariko hakaza kwa inzitizi. Barafinda mwamenyereye mu bitekerezo byinshi bitandukanye agiye atanga. Barafinda muzi, Barafinda wigeze gushyirwaho itegeko rivuga ngo ntazongere gusurwa n'abanyamakuru ngo ajye mumaza. Barafinda warwaye akaremba, ariko biramahira ubu ngubu dusanze yaratoye imitende yaragaruye ubuyanja. Barafinda ni muzima. Barafinda ariko simuvugaho byinshi, ndi kumwe nawe, ndagira ngo baramutse ubundi tutangiye tuganire. Uraho neza Barafinda? Muraho neza banyarwandakazi, noneho n'abana b'abanyarwanda ibitsina byose n'abanyabibiri barimo, kuko ntibajya babitaho. Noneho namwe munyamakuru mpuzamakungu muraho, tubahaye ikaze rishushe kandi ry'agatangaza ry'akatarabonekaho kuva isi yabaho. Wasuye benshi, wabonye benshi, mwavuganye na benshi, ariko wiyiziye ku isoko rya mwarimu mpuzamahanga Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro kandi umunyapolitike mwiza utarya iminwa muri politiki. Igitiyo tukita igitiyo, ikiko tukita ikiko, ntitwitiranye ibihangano. Urakoze cyane bwana Barafinda. Ubu rero nyuma yo kuba tumaze gushyiramo intera ihagije, ushobora no gukuramo agapfukamunwa kugira ngo abantu bakurebe neza, batavuga ngo twabapfunyikiye tubatuburira utariwe, ahubwo noneho ubu ugakuyemo waganira nawe bakureba nkawe mu mwimerere wawe. Birumvikana kandi ndi n'umusaza, urumva umwuka ugenda umubana muke ariko nibyo niko bimeze koko. None Barafinda, haciye igihe kinini warashyizwe mu akato gatandukanye n'aka kose k'abanyarwanda ka corona, wowe hiyongeye akawe ko kutavugana n'itangazamakuru, ko kudahura n'abantu. Hari byinshi byavuzwe, ntarakubaza impamvu byifashe bityo nuko wabyakiriye. Ndagira ngo ubanze uramutse abantu banyuranye, nawe uvuga mu mazina niba bahari, ubavuge, ubanze baramutse, ubundi dukomeze ikiganiro cyacu. Birumvikana nkuko wari ubisobanuye haruguru, hari abadushize mu karengane k'ibihekane, akato k'ibihekane kandi nkana, kubera kandi namwe mutayobewe nagashizwemo na mukeba wanjye w'ikigugu pezanya nawe muri politike. Urumva niwe washizemo ku mpamvu ze n'inyungu ze bwite, ariko ku shingiro ryo kuntinya nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro. Bityo rero kanisuhurize abanzi n'abatanzi bagiye kumenya ubu mu nguni zose nye zo ku isi. Birumvikana duhereye mu majyaruguru y'isi, burasirazuba bw'isi, iburengerazuba bw'isi n'amajyepfo y'isi, hatukuramo news. Ijambo news, news ni amakuru. Habaho good news and bad news, inkuru nziza n'inkuru y'incamugongo.
kubw'iyo mpamvu banyarwandakazi mwese, abari imbere mu gihugu n'abari mu karere k'ibiyaga bigari n'abari muri Afurika no ku isi hose, ndabasuhuje. Ndi umusaza w'umunyapolitike w'umunyakuri w'agatangaza wakatarabonekaho kuva isi yaremwa, noneho papa demokarasi yihuse, umusaza w'ukuri wazanye impamvu ziza nyinshi 200 ku Rwanda, 200 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Bityo rero nkaba mbasuhuje aho muherereye hose ku migabane yose yo ku isi, mu nguni enye zo ku isi nk'uko maze kubisobanura haruguru hariya. Abagore n'abagabo n'abana bacu bose, n'abatarafata ibyangombwa twita uturuda duto tutarafata irangamuntu, birumvikana uyu ni umusaza ubakunda ubazirikana w'umunyapolitike mwiza cyane. Noneho abaruda n'abarudakazi kubw'umwihariko, n'inshuti z'abaruda aho muteraniye hose ku isi, tubahaye ikaze muri iki kiganiro, mugikurikirane kandi mugikurikire kuva muri Alpha mukigeze muri Omega. Bityo rero ni uburyohe bw'ibihekane, tugiye kurwanya akarengane k'ibihekane kuri iyi mikoro ndende bantuze bibagoye. Birumvikana natwe rero dushaka mubakubitireho na za like, birumvikana nawe azishima avuge turayikinze abaruda. Birumvikana nk'umusaza w'umuruda mukuru, perezida nyaperezida papa demokarasi yihuse, umunyapolitike mwiza w'amahoro w'igifute, ubwo ndahari ndahabaye. Twakiriye n'umushyitsi wacu watugendereye n'abamugaragiye bose. Bwana Barafinda, mu gutangira tuganira, ubu abakureba banejejwe no kongera kubona isura igenda igaruka, ugenda ugarura ubuyanja, ugenda utora agatege. Wiyumva ute ubu ngubu uretse bigaragarira amaso? Kambanze nakire mpe ikaze Pax TV na Ireme TV, mudutunze mikoro zirambuye. Nanone ukuntu mbayeho nk'uko unsanze, ariko no gushira iryinyo ku rindi, nk'umuruda, nk'umunyarwanda w'indyamunyu w'indya gikukuru. Urumva nk'umuntu wiyemeje gufata imboga amahembe akayinyweza, byaba ngombwa tukanayijisha, byaba ngombwa tukayiterana karugondi ihene mpaka hasi. Bityo rero tukayiryoza inka ya Nyangara, tukanayikoresha icyo twifuza cyose. Bityo rero uburyo mbayeho, nararozwe, nagiriwe nabi kuva kera. Njye sinarwaraga, nta n'uburwayi nagiraga mu mubiri wanjye, haba no mu kaboko, haba no mu kaguru, haba no ku gasatsi. Ariko kubera banteye inshinge z'uburozi, bityo rero nizo zari zaranyangije, zangizeho ingaruka rero zikomeye cyane. Mu minsi ishize mwumvaga ko byari byanteye kirize yazo, ariko birumvikana ni Imana, abanyarwandakazi, East Africanizi, Abanyafurika n'abaturiye isi bose, baratabaye baravuga katuguhe. Kubera bariza abaruda, harimo abadoctors, harimo abantu b'inzobere, abarimu mpuzamahanga, abashoramari, abakire batandukanye, abanyamirimo itandukanye, banyamyuga, abanyabukorikori, bashoramari abanini n'abatoya. Bityo rero twafashe ingamba muri High Council y'abaruda ukuntu bagomba kunsigasira no kunitaho nk'umusaza wo kuri somero ry'ibitabo ry'abakiri bato, kandi n'abakuru nabo ntikibabuza kujya mu isomero nabo, kubera ari nge ubagaragiye, bagarigiwe n'umuruda mukuru. Birumvikana kuri tere, urumva bose barakorakoranye hirya no hino, bafata umwanzuro muri High Council wo kugira ngo barebe uburozi banteye, hanyuma dutegeke leta y'FPR Inkotanyi n'intore zabo zankuye hano iwanjye mu rugo, banjyana kuntera imiti y'uburozi, kandi babanje kumbaza ibibazo 28 muri RIB. Ndabisubiza neza ntategwa, ndabasobanurira, ndangije
babyandika ku mpapuro 8 barangije babimpa mu mashini babyandikiragamo ndabisoma maze kubisoma neza nta makosa barayakosora noneho bahita babiprintinga barabimpa ku mpapuro 8 ngenda sinya ku buri rupapuro hariho signature yanjye bityo rero uzashaka ubuhamya bukomeye kugira ngo arebe ko ibyo nanditse harimo uburwayi harimo n'ibimenyetso by'uburwayi bizabitere mu binyamakuru ibihe abanyamakuru mu bicape mu bishire mu itangazamakuru none abanyarwanda abanya East Africa abanyafrika n'abaturiye isi babisome barebe ko ntasubize neza hari aho natezwe hari aho ahagaragayemo ikimenyetso ko ndwaye kugira ngo babone kujya kuntera inshinge z'uburoza baribu banjyananye n'amapaki bayahabariya basirikare babo babafatanya bikorwa babaribu na baba kwa frere Nkubiri bategeka ngo bajye bantera izo nshinge 7 z'uburozi bikaba ari byo byangizeho ingaruka zikomeye ariko Imana irimo irakora umuti ariko nawe n'ubu ndaribwa mu inzara zo ku ntoki inzara zo ku mano amenyo aranguguna yo hasi nayo hejuru igikanu kirakanuka imisaya ikambabaza izo sirikambabaza naha mu bitugu hakambabaza birumvikana n'urutirigongo nkagugunwa no mu mavi nkagugunwa mu bworo bw'ikirenge y'ibirenge nkagugunwa mu biganza nkagugunwa mu nkokora nkagugunwa no mu bitugu nkagugunwa no mu rukenyerero nkagugunwa umubiri wose ukanguguna sinshobora kuryama nubitsinda ndagugunwa naryama ngaramye ndaribwa naryamira urubavu nkahora ndibwa nkahindukira ku rundi mbese muri make bangaraguje agati barandoze barampumanyije isi yose ahubwo twatanze communique itabare perezida wa Ruda kugira ngo azahumanurwe uburozi bamuteyemo communique natanze niyo kugira ngo FPR inkotanyi leta n'intore zabo bafatanyije nabo baribu nabo baganga batange birumvikana miliyari 22 kugira ngo nje kwivuza bamviduremo bamvomemo uburozi banteye birumvikana kandi ntarwaye ntarigeze uburwayi mu buzima bwanjye ari uburyo ari uko bantinyaga mu mirongo ya politike n'abamanukaga bityo rero ni muri urwo rwego navuga mbayeho ni naho duhagaze no ku mpamvu enye dukokoma ndi basobanurire tuhagazeho twabaruda none barafinda umaze kutubwira iby'uburwayi bwawe uko bwaje uvuze ko ngo hari igifurumba igipfunyika bajyanye ese icyo gipfunyika ibifunyika uvuga warabibonye cyangwa ni impapuro wenda z'uburwayi cyangwa ibindi bajyanye bitari imiti ubwo se bari kujyana impapuro z'uburwayi bari bakamvuye se nari nakarwaye nari mvuye shashika ngo izo mpapuro barazifite ahubwo n'amapaki y'imiti bari bafite banjyana banshikirizayo n'umugabo wari ufite imisatsi myinshi ni nawe wabakiriye anjyana mu biro bahita bayimuha ngo ajye ayintera bategeka ngo na Karasirimabure ngo nawe muzamuzane bityo rero ibirumva nge nari sefu soba ndi mutaraga birumvikana agafilimu kose naragakurikiranye urumva n'abaribu batwaye ni imiti yari y'uburozi barayibaha kubera ari ubufatanyacyaha ari abantu babo bakorayo b'abaribu bagenzi babo barayibaha kugira ngo bayintere banyonone nibamara kunyonona babwire rubanda rwose ngo wa munyapolitike mwashigikiraga dore ni umurwayi no kubw'iyo mpamvu dore yagiye mu bitaro noneho nkabakweshoninga nka mwarimu mpuzamahanga ko ngira umuryango na First Lady ngira abaruda ngira abana banje ngira abana 10 ngira inshuti zanjye z'abaruda n'abatari abaruda nkagira n'abaturanyi abo hafi n'abakure
abo bose bari barananiwe kumvuza. Iyo nza kugira ikibazo cy'uburwayi nari kuvuzwa na first lady wanjye, nari kuvuzwa n'abana banjye, nari kuvuzwa n'umuryango wo ku ruhande rwa first lady, nari kuvuzwa n'umuryango wo ku ruhande rw'iwacu. Mvuka n'abana 20, mama yabyaye 20, none nyogokuru abyara 25. Abo bose bari ku isi hose, bityo rero aho ntihari kuburamo abamvura, n'abaruda n'abarudakazi bari kumvuza, n'inshuti z'abaruda zari kumvuza, n'abaturanyi zo muwe zabihehe nk'iz'umwana w'ikinege bari bafitiye. ntari umwefuperi, ntari inkotanyi, ntari intore, bajyaga kumvuza babonaga mfitanye irihe sano nabo. Kuki batajya bajya gufata bariya bose barwaye mu gihugu, bigaragara ko barwaye bakeneye ubwo buvuzi, ngo baba ari bo bajyana kuvura? Nje bashakagaho iki? Niko bansanze iwanjye, sinateraga amabuye, nta abaturanyi nta bintu nononaga mu rugo ngo wenda mfite ikibazo cy'ibimenyetso. Nari niturije, baraturarira bucya mu gatondo bakomanga, binjira hano n'abanyamakuru babo ba leta. Kuki ibyo byose batabiteye mu binyamakuru no mu nzu hano baharebe ko bahafashe amavidiyo, banteraho n'amapingu bantereyeho hanaho ndi? Noneho babona kunjyana, n'imodoka zari ziparitse muri uwo muhanda, bampakiramo imodoka zabo bukereye, baharaye bandaririye imodoka nyinshi cyane zigera muri 20, bahita banjyana banyerekeza Kimihurura muri headquarters za RIB. Ariho bambariza ibyo bibazo. Barangije babonye ndi mwarimu mpuzamahanga, ndi umunyapolitike mwiza, bantinye bajya kundoga. Kubw'iyo mpamvu rero tushaka bice amande hakiri kare, tutarabaca amande, amateka atarabakurikirana, batarakurikiranwa n'ababyihoye iki. Noneho baduhe miliyari 22, noneho tushobore kujya kwivuza mu mahanga, nividuzemo buno burwayi bungugunisha inzara n'amenyo n'umubiri wose n'ingingo zose nkuko nazisobanuye. Bityo rero bamuke babanje bakore ibyo vuba na bwangu. Bityo rero amahoro si amahane. Nje ndi umunyapolitike mwiza w'amahoro, n'abaruda n'abanyamahoro n'abanyamahoro kazi. Bityo rero n'utwana twacu tutazakura n'inzika n'inzigo, kuko baroze perezida nyaperezida. Bityo rero iyo tekinike yo kuroga abanyapolitike yakorwaga mu Badage kwa Hitler, afatanyize n'abanazi be. Bityo rero bajyaga kuroga abayahudi, batabonaga abayahudi n'inshuti zabo batabonaga ibintu kimwe n'iyo leta ya Hitler. Noneho batanavugaga rumwe ku bintu by'igihugu, byakubaka igihugu. Bityo rero nibyo byanambayeho nje mu Rwanda, ni umuruda mukuru n'umwefuperi inkotanyi. Urumva nako gatendo bankoze. Abaruda bose bari maso, barakanuye kandi barababaye, bababajwe niyo nkuru, ari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga n'inshuti zacu. Murakoze cyane kubw'iyo ngingo. Nuko mbayeho, nuko mbabaye, nibwo buribwe mfite amasaha 28, iminsi 7. Ayo makuru atariho umukungugu uyangereze ku isi yose. Amakuru yawe tuyatambuza rwose arabageraho, ndetse mu kanya bidatinze n'ubu bari kugukurikirana. Icyo kindi nkubaza, iyo uvuga ngo ni uburozi, wavuze ko ari uburozi, ikibikwemeza ni uko wavuyeyo wumva uri kugurunwa gutyo uvuga, cyangwa hari icyo wasomye kibyerekana? Impamvu mbibaza ni uko yigeze kuvuga ko hari ibishinge, wabyitaga ibishinge wowe, mu nshinge baguteraga uvuga uti hari ibishinge nazanye banteraga, wari wanavuze ko uzabyerekana, birangira utabyerekanye. Niba barabitwaye, niba byaratakaye, niba warahisemo kubibika, ibyo rero dusubiza byombi. Oya, icyo ntigihari. Icyo kibishinge ni yindi kesi banshimuse. Ibyo bitaraba banjyana Kibagabaga mu ivuriro rya banshimutiye kuri etaje ya Metropolitan Police ya Remera. Nkurikirana ikibazo cyanjye cyo kumfungira inzira, bahita banshimutiraho, bahita banjyana, kuko banshimuse mu buzima inshuro 7. Iyo yo kunjyana Ndera yari ya 7, iyo yaho yari ya 6. Birumvikana n'izindi nshuro bagiye banshimuta.
ngenda mburirwa irengero. Buri nshuro nagendaga mburirwa irengero iminsi 120. Iki cyo kunjyana indera cyabo baribu ba mukeba banjye, icyo nakubiseyo amezi 7. Ni ukuvuga nje kubera natangiye nkubwira ko nta kibazo nagiraga mu buzima, banteye icyo gishinge bakimvogereje, umwotsi utumuka mu mazuru, uhito n'ubushuhe bwinshi utumuka mu maso, utumuka mu matwi, utumuka mu kanwa, numva mu muhogo hose hatse umuriro, harimo kuzamuka icyokotsi, numva mu gituza hatangiye kwituna, hano mu rutirigongo inyuma ntangira kumva hatangiye harimo ikintu kidihadihamo, urumva ntangira kumva mu rukenyerero maze gucika intege, sinashobora no guhagarara, naratagangaraga ntitira, amaboko yose aragangama, yose ari yihinira inyuma nk'akandoyi, mu gatuza hakandya kubera guhetama, amaboko afungiye inyuma, iyo miti imfungira inyuma kubera ari uburozi bwari bukaze cyane bw'ubugome ndengakamere kuri iyi si ya rurema. Ntaho nigeze mbubona, nabwibonyemo babunteye, kandi namwe mwarabyiboneye mu kimenyetso simusiga. Mvuyeyo nkavugana n'itangazamakuru, mwabonye tayi française yanjye nagiraga kera. Mvuyeyo mvayo narabyimbye umutwe, amaboko byose, amaboko yarahinamiranye inyuma, ntitira, amaboko yose ajega anyeganyega, umunwa ntashobora kuvuga, ururimi rwarabyimbye, no mu kanwa hose harabyimbye, amacandwe, inkonda zitakara, ibyo byose ntari narabyigeze mu buzima. Icyo ubwacyo kidifayininga neza ko ari diguri y'uburozi natewe nk'umunyapolitike w'amahoro, banziza ibitekerezo byanjye, banziza politike yanjye nziza y'igifute, noneho bashaka kwica Agnete. Natangira mbasuhuza, muraho neza nyakubahwa Barafinda Sekikubo? Turaho turagumiye, turakomeye nk'amabuye y'ikabare. Ese ubundi ari gereza no mu bitaro buri cyiza cyari kuba iki? Icyari kuba cyiza bari kunjyana mu nkiko, hanyuma nkaburana nataha iwanjye. Ibyo nibyo bita uburenganzira busesuye, kuko ibyo barega perezida wa Ruda ntibihari, ni outrageous, nta shingiro bifite, nta naho bishamikiye, n'urugomo bankoreraga no kuva kare kose, usibye no kunjyana ejo bundi ngo mu bitaro ntabwo basibaga kunjyana, baranjyanaga kwa Gakinya, Kami, bakanjyana hirya hino mu Rugwiro hose, bakanjyana Metropolitan Police hariya ya Remera, ikigo cya polisi, nkakubitamo iminsi 120. Iyo za Kibagabaga hose barahanjyanye, niho bantereye urushinge rwa mbere, nshobora kubipakurura n'injoro, ndaruzana no mu rugo hano, n'izo nshinge narazibitse, nzazibereka ubwo muzagaruka, tumugarutse kugira ngo mumbaze nanone ibindi bibazo wenda bimaze kuvuka muri sosiyete n'ibyerekeranye na corona. Ingamba twafashe twigisha abaruda bitware neza, bifate neza, batazandura bakabura ubuzima bwabo. Wavuze ngo bagutera igishinge, wise igishinge ngo hafunutse ibisa n'umwotsi mu mazuru, mu kanwa, amatwi arashya, amaso arashya. Hari wabyumva kumva ni movie, ni fiction, uri gusa n'uvuga ibintu by'umugani, imigani ya kera. Urwo rushinge n'urwo baguteye umunsi umwe bimera bityo, cyangwa ni nyuma y'iminsi myinshi, cyangwa ni igishushanyo wakoze kibyakubayeho? Akoze neza cyane, ribari waribonye. Uwo byabayeho nk'uwo jenoside yagwiriyeho hano mu gihugu, wahungetwaga, wahuye n'ibibazo akirukanka imisozi, bibaya n'imirambi byose yabuze aho yihisha. Nanjye uwashimuswe nkajya guterwa inshinge z'uburozi muri concentrated camp ya Nkubiri, Frere Nkubiri. Bityo rero bafatanyije n'abaribu, n'FPR Inkotanyi n'intore zabo,
Frere Nkubiri wamuvuze kenshi abantu ntabwo banamenya uwo ari we. niwe uyoboye icyo kigo banereyemo inshinge z'uburozi. Karayesi Ndera. Bityo rero yego niwe wahoraga ajya mu mishyikirano abaruda n'abarudakazi n'amahanga n'imiryango itabara imbabare n'imiryango itagengwa na leta mpuzamahanga yotsa FPR Inkotanyi kundekura bakandeka nkasubira iwanjye. Ntabwo navuyeyo ku bwabo, navuyeyo ku bwakoresha mpuzamahanga n'igitutu cy'abaruda n'abarudakazi. Mwabumvaga abavugizi ba ruda barimo kubivuga, isi yose ihita itabara, yotsa Frere Nkubiri igitutu, yotsa ikigo gikuru cya Frere Nkubiri cy'Indera bayobora kiba mu Bubiligi headquarters. Amabaruwa n'abaruda n'amahanga, imiryango itagengwa na leta y'uburenganzira bwa muntu, abanyamategeko mpuzamahanga bose basesekaye babotsa igitutu. None icyo gitutu kigera kuri Frere Nkubiri, FPR Inkotanyi bayotsa igitutu, babategeka ko uri ari mukeba wanyu, nimugomba kumuroga, muri gukora ibyaha mpuzamahanga. Barabibasobanuriye, barabimenye neza. Navuyeyo kuko bamaze kubabwira ko bari guhonyora uburenganzira bwanjye no kunyitsa urubozo. Bityo rero iyo niyo puresha yatumye igitutu cyaturutse impande n'impande. Kandi mbonereho umwanya wo kubashimira abaruda n'abarudakazi n'iyo miryango mpuzamahanga isi yose yahuruye bakantabariza hirya no hino, nkaba naratabawe. Bityo rero iyo neza muzayikomeze kandi muzayikorere abandi bose ku isi. None duhagarika ikibi na sekibi, agato n'agakuze, agakobwa n'akavubuka k'icyaha icyo ari cyo cyose nk'icyo cy'uburozi cyo kuroga abanyapolitike kandi babigamije babigambiriye atari impanuka. Izo nama uvuga zabaye zigamije kukubohora, kukubohoza, kuvanayo, ko wari umurwayi utazikurikirana, wabwiye n'iki koko zabaye, wabwiye n'iki byazivyemo? Nuko ntari umurwayi, niyo mpamvu nzizi kandi nabikurikiraniraga hafi. Bityo rero nabo nabakurikiraniraga hafi n'ibikorwa bakorera abaturage hariya, uburyo bafata abantu bakabatera ibishinge, ibyo bishinge bikabonona, bamuzanye umuntu bamuziritse ari akagambane kugira ngo bahamurogere. Bityo renge noneho ku ruhande rwanjye rundeba, banteyaraga icyo gishinge, umwotsi ushushe utwikana ujombana, ugira ngo hari nibikwasi n'inshinge n'inzembe zikatagura umuntu. Ibyo mu matwi umuriro uhinda bihingukiranya, mu mazuru, mu muhogo, mu kanwa, ururimi, amenyo agatitira, imisaya, igikanu kigakanuka, birumvikana mu rutirigongo hakakurya, inkokora zikakurya, inzara zo ku ntoki zikakurya, izo ku mano zikakurya, mu kiganza hakakurya, mu bworo bw'ikirenge hakakurya. Birumvikana umubiri wose ukaba ari uburibwe bw'ibihekane kubera kukuroga bagutera imiti y'uburozi. Niyo mpamvu mwabonye ko yanampinduye, ingira ndabyimbagana umubiri wose nk'ikirindazi. Muturiyano musazi nasanzeyo n'abandi bari gusazi, bati turarengana. Nasanzeyo n'abandi bari gusazi, bati turarengana. Mwabyumviye? Umuhanzi Byumvuhore mu mwaka wa 1993 yasohoye indirimbo avuga ku bajya kuvurirwa Indera, icyo gihe bitwaga abasazi. Avuga ibyabo, asoza avuga ku basazi nyabo bazahaje sosiyete. Ati imidugararo n'ibyangiritse byose bikorwa n'abasazi, ababaye n'abahogoye barazira ubusazi. Ariko hari naho Byumvuhore agira ati twese ntituri shyashya kandi ntidusara kimwe, turushanwa kubihisha. Erega burya twese ntidusara bimwe, turushanwa kubihisha. Ese koko kuba Barafinda yararwaye ibyiswe cyangwa ibyitiriwe ubusazi byaba byanahungabanyije ubuzima bwe mu mutwe? Byaba se byarahungabanyije ubuzima bwa politike n'ibitekerezo bye?
Muri iki kiganiro cya mbere twibanze ku buzima bwe, ku burwayi bwe no ku ndwara idasanzwe avuga ko afite ubu ngubu, mwumvise uko ayisobanura. Twanatinze kandi ku byo yita ibishinge. Inshinge yaterwaga n'inshinge bwoko ki n'ingaruka byaba byaramugizeho, afite uko yazisobanuye. Mu gice cya kabiri turagaruka kuri politiki. Ese ibitekerezo bya politiki ni ibinyabasazi, nta kizima na gito cyagira icyo kimarira sosiyete? Tubaze tubasogongeze gato ku byo turambura mu gice cya kabiri. Politike yanjye mpuzamahanga nari ngegennye y'impamvu nziza nyinshi, bityo rero barantinyaga nk'umunyapolitike. Babonye mbakwakwanya muri 2017 hirya hino, nkuzwe mu turere twose aho nageraga, baranyakiraga, abaturage baranyishimiraga, abakire n'abakene, ibitsina byose, abize n'abatarize, abasirikare n'abapolisi. Noneho abo banyapolitike babibonye baravuga, barafinda Sekikubo Fred adutwaye abantu bose, adufatanya igihugu nta rusoro ruvuze. Bityo rero ni muri urwo rwego bantinyemo guhera icyo gihe. Baravuga kandi kubera twagendaga tumushimuta mu mateka, ashobora kuzaduhana kubera twamushimutaga kandi ari umuntu w'ibitekerezo bye. Nge narabahumurizaga, ngenda babwira sinaze kwihora, nge naribohoye haba hehe hose, mu bitekerezo naribohoye, nta guhora mfite, nta nzika mbafitiye. Wenda bakoraga ibyo bakoraga byabo, ariko bakora imirimo yabo. Ariko twabaruda tuzanye politike n'imikorere myiza. Bari bamfitiye ubwoba ko nzakuraho imisoro ku butaka gakondo kanani y'Abanyarwanda, nyimareho igihugu kibona ubwigenge, kibona ubwisanzure, n'abaturage babona ubwisanzure, bibohore byuzuye kandi byuzuze ubuziranenge. Bityo rero bantinyira iyo politike, bumva ko nzakuraho n'imisoro ku mazu. Abanyarwanda bagira agaciro, umwana w'umunyarwanda agira ahavukira, ahakurira, ahataha, ejo atazaba inzererezi akabura haba, bakahita bamufata bamujyana mu bigo by'inzererezi wawa n'ahandi, kandi badasuzuma impamvu kucyaba inzererezi, kandi aribo bategekaga, ariyo leta yategekaga ubwo uwo mwana ubwo yavukaga. Kubera iki yakennye, kubera iki wabo bakennye, wenda ni amategeko n'ingamba za leta mbi zikenesha abaturage babafatiye. Bityo rero nge nari mfite politike nziza yo kuzamura abakene n'abakira. Abakene mbazamuze akaboko k'iburyo gafite ingufu, kuko bakeneye ubufasha bwinshi. None abakire mbazamuze akibumoso. None duhurize hagati Abanyarwanda b'imbere mu gihugu n'abari mu mahanga, tuzana ubumwe n'ubwiyunge bwuzuye kandi bwuzuza ubuziranenge mu Banyarwanda bakuze n'abakiri bato. Ikibazo cyo kwitana abanzi b'igihugu tugikureho. None abimbere, abo mu mahanga batahe bose mbacyure, abanyapolitike n'abaturage bose mbacyure, n'abasirikare bitwaza intwaro mu mahanga mbacyure, n'abitwaza intwaro imbere mu gihugu mbacyure, n'abanyapolitike b'imbere mu gihugu bose mbashire mu nteko imwe. Tushireho itegeko nshinga ryarengera igihugu n'Abanyarwanda, kigendera ku itegeko, apana bigendera ku mabwiriza nk'ibi bya FPR Inkotanyi. Bayobora igihugu bitewe n'uko bwakeye, bwakede butya, bwakeye bute, igihugu kikayoborerwa ku mabwiriza. Ayo mabwiriza twe twaje kugira ngo tuyakureho, noneho igihugu kigende ku murongo w'amategeko. Tushireho itegeko nshinga ritavogerwa, n'umukuru w'igihugu agomba kuriba munsi, noneho hatagomba kuba hejuru y'itegeko nshinga. N'abasirikare n'abapolisi, abasenateri, abadepite, ba meyazi, ba gitifu b'imirenge, ab'utugari, ab'imidugudu, ab'amasibo, abaturage bose babe munsi y'itegeko nshinga ribarengere kimwe, nta muntu uba hejuru y'iryo tegeko. Bityo rero agamije kwigwizaho ibyiza by'igihugu no kwidoderaho ubutegetsi, atashaka kugira ngo andi mashaka hajemo perfect competition, barushanwe mu kuzenguruka no mu ntara no mu turere no kwandika abanyamuryango, gutyo kugira ngo abantu bihitiremo, bagira amahirwe yo kwihitiramo umunyapolitike koko bakunze, wayobora igihugu akagiha umurongo, kikagendera ku mategeko, kikareka kugendera ku mabwiriza. Ntimucikwe n'igice cya kabiri. Nge twari kumwe n'Intwari John Williams.